inshuti bakunzi badia wacu tivi nawe nongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu kirisito mbifuriza amahoro n'imigisha bituruka ku biteka kandi imana ibane namwe mwebwe inshuti zacu mudukurikira muherereye impande enye z'isi ndetse n'abari mu ntambara namwe turabasabira kugira amahoro kandi turamenyesha yuko imana iri mu ruhande rwanyu ejo cyangwa ejo bundi izabatabara mwebwe muri mu mahoro mugubwe neza n'umuntu s imana yabageneye rero wowe udukurikiye nagusezeje yuko nta handi hantu uzajya usanga amakuru amakuru y'ukuri amakuru azira ibihuha uretse hano kuri, Ure kuri diya wacu tv ndakwinginze rero kora subscribe kugira ngo video zacu zigye zitazikugeraho kano kanya nk'uko tukimara kuzishyiraho kano kanya rero mbazaniye inkuru inkuru idasanzwe inkuru ziri gucicara mu binyamakuru bitandukanye zivuga ku bijyanye n'ibiri kubera muri repubulika demokarasi ya kongo mu burasirazuba bwaho nk'uko twabasezerije ko turaduhora tubagezaho ayo makuru uko agenda agaragara ubu rero ubu kano kanya majoro wiri ngoma umuvugizi mu bya gisirikare w'umutwa wa makumyabii na gatatu amaje gutangaza ko repubulika na demokrasi ya congo hamwe n'abambari bayo ingabo za faridece ndetse na mayimayi na fdrr nibaramuka bongeye kubagabaho ibitero ko nabo bazitabara yagize ati niwongera kudutera tuzagaruka ndetse majoro wiri ngoma yanakomeje avuga ku byo kuva mu gace ka kibumba umutwe wa makumyabiri na gatatu uvuga ko nubwo wavuye mu birindiro byawo muri kibumba ariko ko igihe cyose faridese n'abambari bayo bakongera kubagabaho ibitero nta cyabuza guhita bongera kubasubiza inyuma mu cyumweru gishize umutwe wa makumyabiri na gatatu wagaragaje ko wifuza ko ibibazo bikemuka binyuze mu nzira y'amahoro wemera kurekura agace ka kibumba kari kamaze iminsi kari mu maboko yawo ni igikorwa cyabaye ku wa gatanu tariki ya makumyabiri na gatatu ukuboza ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri ubwo ubuyobozi bw'igisirikare cy'uyu mutwe bwashyikirizaga ku mugaragaro ingabo z'umuryango Afurika y'iburasirazuba aka gace umuvugizi wa ewo makumyabiri na gatatu mu bya gisirikare major uwiringoma agaruka kuri iki cyemezo cyafashwe n'uyu mutwe yagize ati twasubiye inyuma mu rwego rwo kubahiriza imyanzuro yafatiwe i rwanda ariko nibongera kutugabaho ibitero natwe tuzagaruka gusa uyu mutwe uvuga ko wizeye ko aka gace ka kibumba gakomeza kugenzurwa n'itsinda ry'ingabo ziri mu butumwa bw'umuryango Afurika y'iburasirazuba nk'uko biteganywa n'imyanzuro yagiye ifatirwa mu nama zari zigamije gushaka umuti w'ibibazo biri muri repubulika ya demokarasi ya kongo mu burasirazuba bwa kivu y'amajyaruguru gusa igisirikare cya kongo cy'inshasa cyavuze ko ibyo kuba uyu mutwe wawe makumyabiri na gatatu waragaragaje ko urekuye agace ka kibumba hari indi mpamvu itari inzira itari nziza ibyihishe inyuma ku wa makumyabiri na kane ukuboza ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri umuvugizi wa fari desi generale sirivi ekenge yatangaje ko icyo umutwe wawe makumyabiri na gatatu wakoze uva mu gace ka kibumba ari ukuyobya uburari bivanze n'uburyarya mu rwego rwo kujijisha no kurangaza abanyekongo n'imiryango mpuzamahanga mu by'ukuri umutwe wa makumyabiri na gatatu wakomeje utangaza ko nibaramuka bakomeje kugabaho ibitero na ko ugomba kuzagaruka ikibumba byanze bikunze n'ubwo repubulika Demokarasi ya kongo itabyemera hagati aho ngaho rero n'ubwo umutwe wa makumyabiri na gatatu uri kugenda usubira inyuma cyangwa wubahiriza ibyavuye mu biganiro by'amahoro byagiye bibera hirya no hino ariko ubwicanyi burakomeje gukorerwa abanyekongo bo mu bwoko bw'abatutsi muri repubulika ya demokarasi ya kongo ubwo bwicanyi bushobora gutuma E mu makumyabiri na gatatu igaruka mu ntambara kuva umutwe wa makumyabiri na gatatu wafata icyemezo cyo kuva muri kibumba mu rwego rwo kubahiriza imyanzuro ya rwanda abanyekongo mu bwoko bw'abatutsi bakomeje gukorerwa ibikorwa by'ubwicanyi n'iyicarubozo ku karubanda mu mpera z'iki cyumweru gishize hasohotse amashusho y'umunyekongo wo mu bwoko bw'abatutsi yambitswe ubusa hari undi muntu umusutamyeho ari kumuruma igitsina cye umuryango dinyite d’ikivu kivu wanenze iki gikorwa ndetse ushyira hanze aya mashusho kuri twita wakomeje uvuga ko abatutsi muri repubulika demokarasi ya kongo bari kunyura mu kaga gakomeye kandi ko ari abo gutabarwa ni ubutumwa uyu muryango washyize ku rubuga rwawo rwa tuwita bugira buti urwango kurya abantu ivanguramoko n'icengezamatwara riri kubibwa muri iki gihugu nyuma yaho gato mu gace ka nyiragongo muri teritwari ya uvira muri kivu y'amajyaruguru umudogiteri witwa kemeris witeguraga ku rushinga yishwe na faridese azira ko ari uwo mu bwoko bw'abatutsi abandi babiri bari kumwe barakomereka ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye benshi bagaragaje agahinda baterwe n'urupfu rw'uyu mudogiteri mu ntangiriro z'iki cyumweru ku munsi w'ejo uwitwa Sibomana n'umuvandimwe we muhire batwitswe bumva maze imirambo yabo ijyanwa imbere y'abana bakiri bato kugira ngo bayishungere generesitani macenga umugabo mukuru wa emu makumyabiri na gatatu yahise asohora ubutumwa bugira buti siwomana heshima jaruwi na murumuna we muhire mugaragu biyemfe batwitswe ari bazima n'imitwe ya cisekedi muri nyiragongo kuko ari abatutsi genera esi rutani macenga yongeyeho ko ubugome bukorerwa abanyekongo bavuga ikinyarwanda by'umwihariko aho mu bwoko bw'abatutsi bukomeje gufata indi ntera aho benshi bakomeje kwicwa urw’agashinyaguru aya makumyabiri na gatatu ishobora kwisubiraho igakomeza intambara kubera ibi bibazo bikomeze gukorerwa abakongomani bavuga ikinyarwanda cyane cyane abo mu bwoko bw'abatutsi ari nabo umutwe wa makumyabiri na gatatu uvuga ko urwanira uburenganzira bwabo mu mpamvu zikomeye zatumye umutwe wa makumyabiri na gatatu ufata intwaro harimo kurwanya akarengane gakorerwa abanyekongo mu bwoko bw'abatutsi muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo eo makumyabiri na gatatu kandi iherutse kubwira amahanga ko guverinoma ya kongo ifatanyije n'imitwe irimo fdr na mayimayi bakomeje gukorera jenoside abanyekongo bo mu bwoko bw'abatutsi kandi ko amahanga akomeje kurebera abasesenguzi mu bya politike bavuga ko mu gihe ibikorwa by'urugomo biri kwibasira abatutsi muri republika demokarasi ya congo bidahagaze umutwe ayo em mkyb3 ushobora kwisubiraho ukaba wakongera kwisubiza kibumba ndetse ukanagura intambara ishobora gukwira muri kivu y'amajyaruguru yose impamvu igaragazwa n'aba basesenguzi nuko mu byo emmakyabiatatu irwanira kwisonga harimo kurengera abanyekongo bavuga ikinyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi bakunze gukandamizwa guhezwa no gukorerwa ubwicanyi bwa hato na hato muri buri kandimukarasi ya kongo iyo ni imwe mu ntego za eebu makumyabiri na gatatu kandi uyu mutwe ukaba wemeza ko udatewe udateze gushyira intwaro hasi mu gihe icyo kibazo kitarashakirwa umuti urambye mu by'ukuri birumvikana ko umutwe wa makumyabiri na gatatu ukomeje guhura n'ibibazo ndetse ko ibyawuteye kurwana repubulika ymdemokrasi ya congo nta mpamvu ndetse nta n'ubushake ifite bwo kuba yabireka kugira ngo abakongomani babane amahoro nubwo umutwe wa e m kb wamaje kurekura agace ka kibumba ukagasigira ingabo za EAC ariko ingabo za eyc zasimbuye e mb3 muri kibumba ntabwo zorohewe nyuma yuko umutwe wa mkb a uvuye ku mugaragaro mu gace ka kibumba ugasiga kagenzurwa n'ingabo zihuriweho n'ibihugu bigize umuryango wa afurika y'iburasirazuba eac izi ngabo zikomeje guterwa imijugujugu n'abanyeporotike bo muri congo bazishinja gukorana na em 23 kugeza ubu ariko ingabo za yase ziri kugenzura kibumba ntizorohewe n'itangazamakuru n'abanyepolitike bo muri Republika demokrasi ya congo bazishinja gukorana n'umutwe wa M23 Hiberi fuguta umudepite ukomoka mu mujyi wa goma aheruka gutanga impuruza abwira samu rukonde minisitiri w'intebe wa repubulika demokarasi ya kongo ko mu ngabo za eyase ziri mu mujyi wa goma hari abakomando bo mu ngabo z'u rwanda aradiyefu bamaze gusesera rwihishwa mu matsinda agize izo ngabo yakomeje avuga ko aradiyefu yanamaze gusesera kubutaka bwa republia demokarasi ya congo aho yemeza ko gace ka parike ya virunga ariho bakambitse bitegura kugaba ibitero bikomeye mu mujyi wa goma n'utundi duce ni mu gihe societe civile ikorera muri kivu y'amajyaruguru ivuga ko abarwanyi b'umutwe wa m m3 wa si na bo bamaze gusesera mu ngabo za eac bakaba bambaye impuzankano z'izo ngabo mu rwego rwo kwiyoberanya si ingabo za eac kuko iyi societe civile iremeza ko m m yamaze no gusesera mu ngabo z'igihugu farides ibinyamakuru byo muri repubulika demograsi ya congo nabyo bivuga ko amakuru biri guhabwa n'abatuye muri kibumba ari uko umutwe wmu mb3 ukiri muri kibumba ndetse ko ukorana n'ingabo za EAC zahawe ubugenzuzi bw'ako gace bakomeza bavuga ko abarwanyi ba ehu 23 ari bo bakiri kugenzura tumwe mu duce tugize kibumba turimwo agasozi ka vizuri kasizi hehu kabagana rw'ibiranga kitotoma kabuye na ngobere mu gihe ingabo za EAC zigarukira gusa mu gace kazwi nka turuwazantene kandi ko zikorana bya hafi n'umutwe wa em gatatu barashinja kandi ubuyobozi bukuru bw'ingabo za eyc kwihutira guhamagara abaturage bahunze imirwano muri kibumba kugaruka mu ngo zabo kandi bazi ba neza ko umutwe wa em 23 utarahava bakavuga ko ubwo ari ubugambanyi ushobora kwibaza uti ni iki kiishe inyuma y'ibi birega abanye kongo ubutegetsi bwa perezida felix Tshisekedi ntibigeze na rimwe bishimira ko ingabo za eac arizo zigenzura uduce mmkyba3 yavuyemo ngo kuko byaba ari nko kurema igihugu mu kindi societe si civile si zitandukanye n'abanyepolitike bo muri republika demokrasi ya congo bakunze kugaragaza kenshi ko uduce makumyabiri na gatatu ivuyemo twajya duhita dusubira mu bugenzuzi bwa faridese yandi mananiza bari biteze kandi ko ingabo za airtel ntizigera mu burasirazuba bwa repubulika demokarasi ya kongo zigomba kurasa umutwe wa makumyabiri na gatatu ukamburwa utwo duce ku ngufu ariko baje batungurwa ubwo ukuriye izo ngabo bwana general jeff nyaga yatangazaga ko mu byabazanye kurasa umutwe wa 23 bitarimo general jeff nyaga yabwiye itangazamakuru ryo mu mujyi wa goma ko icyabazanye ari guhagarara hagati ya faridece na m gatatu mu rwego rwo kugenzura ko imyanzuro yafatiwe mu biganiro bya rwanda na nairobi yubahirizwa n'impande zombi no kurinda umutekano w'abaturage ubu muri repubulika a demokrasi ya congo abanyapolitike na societe civile bakomeje kuzamura ijwi bavuga ko kuba izo ngabo zitararashe umutwe wa na gatatu biterwa n'uko zikorana na wo ndetse ngo zikaba zaraje kuwufasha gushyira mu bikorwa umugambi wa barikanizasiyo. ubu izi ngabo muri repubulika y'indokakarasi ya kongo ntizorohewe n'amagambo y'abanyapolitike babaheza nguni na sosiyete sivire zishinjwa na ewo makumyabiri na gatatu kuba ibikoresho by'ubutegetsi bwa perezida cisekedi hakiyongeraho n'itangazamakuru rikomeje kugaragariza abanyekongo ko ingabo za EAC ari zo gukemangwa ngo kuko zikorana n'umutwe wa m 23 ndetse zikaba ziri gufasha uwo mutwe gushyira mu bikorwa gahunda ya barikanizasiyo yo gucamwo republika demokrasi ya congo ibice andi makuru avuga ko muri republika demokrasi ya congo ubu hari gutegurwa uko hakorwa imyigaragambyo yo kwamagana ingabo za ayac ziri mu burasirazuba bwa republika demokrasi ya congo nk'uko babigenje ubwo bigaragambyaga bakamagana ingabo za monesco nyuma y'aho nyuma yaho ivuze ko itabasha guhangana n'umutwe wa em 23 kuko witwara neza nk'igisirikare cy'umwuga gikomeye kandi gifite ibikoresho bya gisirikare bikomeye kurusha ibya monesicou bakunzi badia wacu media muri kumva yuko ibyo muri repubulika iharanira ya demokarasi ya congo bikomeje kuba agaterera nzamba birakomeye cyane kubera yuko ubukanokanya nabo leta ya kongo yitabaje kugira ngo bayifashe kugarura amahoro mu burasirazuba bwa kongo abanye kongo batangiye kuyisubirana mu by'ukuri muri kongo akomeje gututumba uruntu runtu ndetse n'umwuka mubi w'ubwicanyi butandukanye buri gukorerwa abanyekongo bavuga ikinyarwanda cyane cyane aho mu bwoko bw'abatutsi rero mureke dukomeze dukurikiranire hafi ibiri kubera mu burasirazuba bwa kongo kandi turabizeza ko uko birugumye kugenda bihita ari nako natwe tugomba kujyira tubibagezaho isaha ku isaha amakuru asohotse yose uraye tuyasanga hano kuri diyawacu tv turagukusanyiriza uko ibinyamakuru biri kugenda bitangaza byose ubashe kubyumva utavunitse ubisoma komeza ubane natwe kandi turagushimiye ko udahwema kudukurikira ni ukuri inkunga yawe ni ingirakamaro komeza ubane natwe kandi niba utarakora sabusikarayibu kanda sabusikarayibu kugira ngo uko inkuru zacu zisohotse zijye zihita zikugeraho ako kanya mwari kumwe nanjye diya eugene ku buhanga bw'ibyuma mfashijwe na nzayimana christian turabakunda kandi mwese muduteze amatwi muhahe muronke tubifurije amahoro y'imana n'ibijisho bikomoka ku witeka bikomeze babeho mwebwe nawe mukunda amen